sharembera ubundi iyo cyose uzaba gifite umwuka w'abazima uzabwira abantu uti nzandiko mwandika zingeraho zirasomwa ndazumva kandi nkanazumviriza hari igihe nyine abantu nyine bazakubwira amagambo mabi ayo kuzabwira gituma kugamba ni ukubera ukiri muzima none se warapfuye bakugamba oh yeah tugatinya amagambo ugihumeka umwuka w'abazima kubugihumeka umwuka w'abazima byo nyine byerekana yuko urigishoboye guhangana n'abantu abantu batuvuga amagambo tukababyira indirimbo abantu batuvuga amagambo tukabaririmbira bakiza amatwi bakanga bakanabyumva kubera ko kurwanya umuntu watsinze ni ibintu bitoroshye buri uhagaze ngo ugiye kugira ngo ubyirize abantu siko bose bakumva ibyo babyiriza so rero nudashimishwa n'indirimbo ndirimba nzambeze nka wamubyiriza utashimishwa n'isa ryose ni Godfrey Tonny bantu mwe muravuga mukavuga ariko bati kuvuga cyane ntibizatuma tutaririmba tuzamaririmba tu none tuzaririmba ubundi n'isi yaducanga reka iducanga ko duhumeye ku mwuka w'abazima kubera yuko nyine kuba tugihumeye ku mwuka w'abazima bivuditse ngo niyo wanshanga ngahumeka se nyine bintwara iki se kuba nzi yuko hari abapfuye bakivuka nje nkaba ngihumeye ku mwuka w'abazima numva yuko ntacyo wantwara mwene w'umuntu we urwara n'udatsindwa kandi nzanakomeza mu buzima tu ni Godfrey Tonny uramubona ariko kumbwira nabi si byatuma mfa kumbwira nabi si byatuma mfa ni ukuri kunkorometsa umutima si ukugumena ukora ibyo ushoboka byose kugira ukunde mbabare nkarushaho ngaseka kubera yuko amahoro y'Imana aracyari kumwe nanjye ni Godfrey Tonny nuzandwanya uzatsindwa ntanakurwanyije kubera yuko uzandwanyisha amagambo nzakurwanyisha ibikorwa tagihe wavuga ibintu wicaye ngo uzatsinda umuntu ukora ibintu ahagaze ni Godfrey Tonny nimba wariteguye kumvuga nabi zumve neza yuko ntagihe nzumve ibyo uvuga nabi uzavuga nabi nurangiza unahore tu kubera nyine urumva nyine baca umugani ngeherezo ry'inzira ni mu nzu nyine ni iherezo ryo kuvuga ni uguhora uravuga warangiza ugahora ukagenda ukaryama ugasinzira none si nuzamara kuvuga umuntu uzategereza rwose ko namuvuze bigiye abaye iki ku magambo namuvuze ni Godfrey Tonny genza ndi mu isi hose uzagenda usambaza amagambo yanjye sha uzagenda umvuga nabi umvuga neza ariko gusa byo numva binezeza kubera yuko umvuga nabi nkiri muzima narapfuye si wavuga nde no reka isi ducange reka isi dutese reka isi tubabaze ni ukuba turi bazima cyangwa cy'ubuzima nyine ni ukumva yuko wababara ariko bati ntupfe ibihe byiza.